engaging the community. We use several approaches, the community meeting, and we also use radio talk show or PSA in a radio in collaboration with other organizations or the government. And those hit, they undergo training, so they are knowledgeable whatever they talk to the people. The community is suffering from many diseases, so they need somebody to come to mobilize them, to educate them, and to refer them to the hospital. Twavuganye ibyerekeye indwara malaria, kwikingira indwara malaria niki gituma ko iterwa n'imibu, hanyuma no kwikingira ingene twagerageza tukagira isuku, tukikingira isuku kugira ngo ntitwandure indwara ya nibyo twaganiye n'abagenduzi. Nzereye kuko nabonye abagenduzi bantemberera, nandi byanyubatse cyane kuko nahakuye inyigisho zikomeye.